umugabo w'umugira neza abantu bose bazi umugabo w'igitwe witwa bita Gerard uri neza Gerard buriya afunze aziriki. Gerard yari itanze ubuzima bwe bwose ari igitwe ateza gitwe imbere ashinga esapage ashinga ishuri rya segonderi rijyamwe abana b'abakene bagafashwa bariga abize muri rashuri ntibagira ingano. Bukeye Gerard ati reka dushinge na university abana bacu bige ndetse ashinga y'ubuganga abantu bayizemo ntibagira ingano. Ntabwo bahungabanyijwe ntibagize gute n'udafite amafaranga bafite uko bagiye babigenza hari abafashijwe hari abarihiwe hari abandi bagiye Gerard bagoragoza kugira ngo abana bige cyane cyane babakene. Ntabwo yagarukiye aho yageze abashinga na hospital hospital dogitwe kugira ngo abantu bavurwe abakene bavurwe bafasha abantu. Gerard ubu ngubu afunze aziriki azira ubusa. Yewe hari umuntu nigeze kwita ngo nishinzi y'ibwami kubera uko ajya bigenza witwa Ingabire Makire naratangaye cyane mbonye icyo kibazo akigarutseho. Imakire noneho ntagomba kuri inshinzi y'ibwami noneho numvise uvugira umuturage nanjye nemera ndagushimira icyo kintu rwose ubu ntukiri inshinzi kubera uyu munsi bivuyeho. Abantu mwize abantu Gerard yafashije muri he abantu bizi igitwe mu ngano iki muri gukora iki mukomeze mwituramire Gerard arengane ntabwo mushobora gutera hejuru nk'uko ndi kubivuga nge sinizi igitwe ariko ibikorwa bya Gerard nk'umuntu ushishikajwe n'inyungu y'igihugu ntabwo nabiceceka rwose simbabiri. Abizi igitwe muri abahutu muri abatutsi bamwe n'abayobozi abandi n'abaturage basanzwe muhaguruke murenganire Gerard mukora imyigaragambyo mwa muri hose no mu mahanga muyikore ariko muvuga ikibazo cya Gerard agomba gufungurwa iriya university y'igitwe abantu bakareka kurengana nayo igafungurwa hospital y'igitwe ikareka kubuzwa uburyo ezapage ikareka kubuzwa uburyo ntabwo ariho honyine habonetse imirambo no mu ishuri rindi rya hari igitwe ijya segonderi yindi se ko batayivuga kandi ko naho hambye abantu. Reka dufate iriya kaminuza y'igitwe bafite laboratory muri ntuza yabo y'ubuganga na University y'u Rwanda ntayifite. Ministre nampakanya azaze tujyaneyo ariko nibo bafungiye ngo ntibinjize mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri birirwa bahimbahimba. Umuyobozi wa heke ejo bundi yaravuze ngo ibibazo birimo nibanga. Naravuze nariko umuntu abura umuntu numwe wamubaza ngo ibanga mu bibazo ni irihe none se kwa byita ibanga tuzabikosora dute? Tujyayo kubagira inama ibyo bagomba gukora. Tugiyeyo muri imyaka ibiri ishize inshuro zirenga 11. Iri shuri rikuru rifite ikibazo cy'umwihariko ngira ngo tumaze n'igihe tuganira ngira ngo nicyo kigomba no kumvikana neza. Ni ikibazo cy'ubuyobozi bw'iri shuri. Iyo rero nyiri shuri ahitsemo ni ya mitekerezo ya kera yaho umuntu yumvaga afite business akavuga ati nigiye ngomba kuyiba mu byanze bikunze niba nguze imodoka yo gutwara abagenzi ku muhanda nigiye ngomba kuyitwarira no wawundi ufata amafaranga ni agomba kuba umuhungu wanjye cyangwa se mwene wacu. Niyo mitekerereze rero igaragara ko iri hariya ikana ntabwo iri shuri ryishyura imisoro abakozi ba leta ntabwo bishyura imisoro. Ni nuko turenganye cyangwa tutarenganye twakomeje kubivuga inshuro nyinshi twarabivuze inshuro nyinshi twarabisobanuye ibyasabwaga byose twagiye tubigeraho ahubwo nyuma yaho hakaza igishya buri munsi hakaza igishya. Ikibazo cy'iri shuri cyanagejejwe mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda umutwe w'abadepite aho iyi kaminuza yagaragaza ko ikibazo gifitanye na Dr Muvunyi Emmanuel nkuru w'inama nkuru y'uburezi mu Rwanda HEC aho kuba kutuzuza ibisabwa nk'uko byatangazwaga ikintu uyu muyobozi atahwemye guhakana akakita urwitwazo. Gusa ku nshuro iheruka ubwo yakibazwagaho n'itangazamakuru akaba yarasabye abanyamakuru kuvanaho mikoro kuko ngo kitari ku murongo w'ibiganirwaho. Icyo nakubwira reka nkubwire icyo nakubwira ni skando muri sector education. Nkibaza ngo minister yicaye hariya yumva ko yibitseho iki. Banyarwandakazi reka mbashimire mwebwe mwashoboye kwitabira iki kiganiro. Iki kiganiro ni urugendo rw'impinduramitegekere tugeze kuri nimero ya 64 dutekereza
ku bibazo biri mu gihugu cyacu nuko byahinduka tukagira uruhare mu guhindura ubuyobozi bw'igihugu, hakajyaho ubuyobozi bunogeye abaturage. Reka mbanze rero mbashimire mwebwe bavandimwe, mwebwe mwaje rwose mwitabiriye iki kiganiro. Ndabaruzi rwose, ndabaruzi, mwatangiye mu kanya kashize, mwatangiye ndetse kare muganira mujya impaka ba Africa Now. Africa Now ngo ndamureba arahari Africa Now. Ni banza ari wabanje, banza ari wabaye wa mbere aratangira avuga ati mukomere yego ndagusuhuza Africa Now. Ndasuhuza Saxon wahise ahaza nyuma gato yawe, na Jean Musana na Marie Claire Mukamugema, ndagusuhuza Marie Claire, na Jean Paul na Ravi, na Mugiraneza Marie Dadi, n'umufasha Claudia rwose ndagusuhuza buryo bw'umwihariko. Rya zina rya Claudia, iriya preno ya Claudia niyo yari umukecuru wanjye, nuko yitwaga Claudia, rero ni izina ryiza. Ariko nta kibaho nyine, yaratabarutse, ujye umusabira dore muri tiranwa. Naho rero Steven Fabius, komera na Abbas ndakubona, Karizaline Aline rwose mwahageze nabibonye. Gahigi Sarongo, nizere ko utari Sarongo jaja ibyo ari byo byose, ntabwo ari wowe. Mikayire Nyirunsanga, komera cyane. Klo ntabwo wahabura, Kayeri ntiwahabura. Stacy urahari, na Karinu, ndabona na Museveni yaje, na Jado, na Providence, na BCBC, Ngofero habari, Mungeri Pacha Professor Pacha, ari ndagije Imana komera, Nelia na Clementine mukomere cyane ndabasuhuza. Jones na James mukomere. Safe we ntiyahabura, yibereye igitwe. Safe wowe wizikangwa ariko ntabwo wizi igitwe. Abdul Karim, Safe ari kuvuga gitwe kubera ko ari gutekereza uraye neza. Gerard turi buze kuganiraho muri iki kiganiro kubera ko ari umuntu warenganye cyane. Joy ndagusuhuza rwose, ndagusuhuza na Odeta na Eric na all together rwose jya mbere, na Karekezi. Sara we ntiwahabura Umutoni, Esperance nawe nakubonye, Jado Tarsis na Louis, Akariza Aline na Sara nagusuhuje. Fidel Castro nakubonye. Ndabona mwabyitabiriye bavandi, mwabyitabiriye, nkomeje kubasuhuza no kubishimira. Fred ntibajya bumva koko nukuri pe. Oya Fred we ntago banshimuse, dore kuvuga ngo padiri bamushimuse, ntaho ndahari Fred. Yakora nsanze abapolisi hano hanze, sinzi uduhungu bari gukurikira turi gucabuka iwanjye, mbona baradutandukanye, sinzi icyo twatuje gukora Fred we. Ariko ntago banshimuse, nabo bazankura. Kizita ati tuzakomeza dukorera u Rwanda, ntabwo bazadushobora, kandi nibyo gukorera wambaye. Ndabona mwakomeje kuganira koko, ndabishimiye. Rero reka dutangire ikiganiro, ariko mbere yo gutangira ikiganiro hari video nakoze ejo bundi isaba inkunga. Iyo nkunga iroroshye, kuri buri video ni ukujya hariya handitse s'abonner, ukabona ahantu handitse rejoindre, ugakandaho ukaba member niba bishaka kuntera inkunga koko kugira ngo uyu muri mukomeze. Harimo inzego enye, umuntu agatanga umusanza ashoboye utamugoye. Urwego rwa mbere rwitwa rw'umurwanashyaka rwose, bagusaba ko uramutse ubyemeye buri kwezi wajya utanga amayero 3.99. Urwego rwa kabiri ukaba watanga 9.99. Urwa gatatu ho biba bikomeye kuko watangiye kuba kagoma, bakagusaba kuba watanga 49.99 buri kwezi kugira ngo ushyigikire ibikorwa by'iyi cano, ariko n'ibikorwa muri rusange dukora bya politiki. Hakaza bitwarira abagira neza, umuntu wakumva yatanga 99 buri kwezi ntibigire icyo bimutwara, ari mu rwego rw'umubienfaiteur. Ubwo rero bavandimwe, hari izo nzego ebyiri. Urwego rwa mbere umurwanashyaka usanzwe, ntabwo ari umurwanashyaka w'ishema, umuntu wumva ashaka kurwana ishyaka. Abasanzwe kwandikaho kuri s'abonner gusa gratuitement, ntugire ikindi ukora, ugakurikira ibiganiro wenda ukabihererekanya, n'ibya bose abakunzi babikora bose. Ariko harabumva bashaka gushyiraho akandi kantu kugira ngo ubu butumwa bukomeze bugende neza. Uwa mbere yitwa umurwanashyaka, ngiye kurwanira ishyaka, ndajya ngira akantu ntanga, ayo mayira 3 ndajya nyatanga buri kwezi, iyi sheni ikomeze, padiri bimufasha gukemura utubazo tumwe na tumwe kugira ngo akomeze ubu butumwa. Ubaye umurwanashyaka. Iya kabiri rero, uba rwose urenze kuba umurwanashyaka, aho ubaye uw'isi n'ijuru. Iri jambo cano iba ibaye yawe, uw'isi n'ijuru rwose. Ayo mayira 999
n'amasantimetero 99 ukajya uyatanga buri kwezi ntabwo yagukenesha ngira ngo amayero 10 atageze ku 10 ariko wabukoze ikintu gikomeye cyane wabukoze ikintu gikomeye hejuru rero hari abarideri niba uri Kagoma ntabwo ukirwana ishyaka nk'abantu basanzwe uri umurideri nawe urumva wakwitanga urabona uko nitanga ukavuga uti nanjye padiri twafatanya nanjye nakwitanga nkawe wenda sinajye kuvuga ngo sinkabize nkawe ariko nkagira icyo nkora amayero 49 yikuye buri kwezi uri gukora igikorwa gikomeye cyane uba wabyiyemeje uwabishobora yabikora noneho rero uyu muntu avuze ati noneho ngenda atanga 99 buri kwezi uba rwose uvuga uti ngewe niyemeje rwose kuba umumambure ndabona uwa mbere yabitunganyije Eliane Nyiraneza dore mu Rwanashyaka ndabona yabirangije kabisa yabaye mu Rwanashyaka Gold yabirangije merci Eliane ndakubonye ko wabitunganyije no ushaka kumugira neza yiyemeza ari 99 nuko ibintu rero bikabiratunganya nibigenda gutyo mubishyire mu mibare murumva ko dushobora guterana inkunga tukagira ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi sinirwa mbabwira kugura ibikoresho ibingibi byo gukora iri tangazamakuru mwarabibonye ko bijya binkoroga iyo nkoze urugendo gatoya ushize nagiye mu gihugu cy'Ubutaliyano utashize simvugaho nagiye nako baramuje ngo mvugaho nagiye niyo mvuye iwanjye mubona ko binkoroga nakora ibiganiro ntibigaragare ndashaka kugura ibikoresho nshobora kwimukana byoroheje ariko efficace nshobora kwimukana igihugu cyose naba ndimo ntimubone hari ikintu cyahindutse cyane ibiganiro bikagenda neza ariko nibyo rero hiyongeyeho akantu gakomeye babwiye ko mbonye abapolisi hafi aha bari gufata udusore sinzi abo twari twirabura twacabukaga hano nta muntu ucyacabuka na babandi nazantoragura amayugi nizishaka zizaze zirebaho ntuye hari abandi babizi nabo bumva ko twagira umutekano ariko muri izo ngendo nabyigiye mwe ejo bundi nsanga ntagomba kujya ngenda njyenyine ejo bundi badutwaye umuntu witwa Rusesabagina ntabwo turamenya neza uko bamutwaye ariko byaratwigishije ntabwo rwose tuzongera kugenda gutyo gusa ngomba kugira abamperekeza ndo oblige nkuko babivuga ingwari idakenga ngo yishwe n'umututizi nge ntabwo bangira uko mu ndebuku ariko ingwari idakenga yishwe n'umututizi ubu noneho bashyizeho amategeko ko ntagomba kugenda njyenyine abo rero tugomba kugendana niba ari amatike ngomba kuyabarihira niba namwe murabyumva bese umutekano ni ingenzi ariko twarahagurutse ntituzicara buriya butegetsi bw'agatsiko kakoranaga na nyakwigendera Paul Kagame budafunguye amarembo ngo turubanemo cyangwa nanjye ngo batumuke bagende ariko ntabyo mvuze ariko nibura baburekure ndabona rero abavandimwe bari kubitunganya Eliane yabaye mu Rwanashyaka yabaye member Esperance yabaye mu Rwanashyaka Tarisisi Munyangindi yabaye mu Rwanashyaka murakoze ndizera ko iki kiganiro tukirangiza rwose mwemeye gutera inkunga kuko abavandimwe bari kubigenza ntago ari ikintu cyakugora kuba mu Rwanashyaka ugatanga amayirane uramutse ubishatse uramutse wumva ubutumwa ari cyo bumaze murakoze cyane bavandimwe dukomeze uburo tujye kuganira ndabaganiza ibintu bibiri cyane ejo mu kiganiro cy'ijisho rya rubanda numvise icyo umwana witwa Sofia ambwira ukuntu yiyumvise abonye abakecuru bari kurenganira hariya Nyabugogo bari kubambura udukweto bacuruzaga amata bacuruzaga udukoma bacuruzaga bakadutambikana bakatujyana bagasigara amaramasa kandi bari baje gushaka ifunguro ry'abana noneho ngo Sofia yumvise mu mutima we bimurya rwose aravuga ati kuko ntacyo nakora aganiriza Tarisisi nawe nakubonye ko wabaye mu Rwanashyaka merci beaucoup mu Rwanashyaka okay merci noneho Tarisisi yabaye wisi nijoro Diamond namubonye Tarisisi yabaye wisi nijoro nabibonye babinyeretse noneho uriya mwana witwa Sofia akavuga ati ubu ntacyo nakora abiganirizaho bari kumwe muri tagisi ubu ntacyo twakora tugatabara bari ababyeyi abona bose bafite ubwoba bose barareba hasi wakajya yumva nyine hari ikintu kiri kubira muri wavuga ati kuko nsimbukire kuri bari abantu bari kurenganya uriya mukecuru cyangwa mbigenze nawe aratinye ejo mbaganiriza nababwiye ko ibyo bintu neza nabyiyumvisemo muri 1995 nanjye batambikanye umukecuru bamwambuye utwenda udutenge yaragiye gucuruza ikigaravu y'icyangugu mbura icyo nkora ariko n'ubu ndakicira urubanza niyo mpamvu navuye hasi sinshaka kuzongera kwicira urubanza mbona barenganya abantu rwose ngo ngumiraho nanjye banza niyo mpamvu banyangira kwinjira mu gihugu kuko ndamutse nginjiye aho za Nyabugogo sinaraza namufata mu muhogo uwo muroko nanjye vuga ngo muroko defense uwo mudaso cyangwa umupolisi uri kurenganya abantu ntago namureka nanjye niyo mpamvu bandetse ngo sininjire mu gihugu nabikora wenda bakandashyira aho ngaho ariko nkabikora kurebera karengane niyo mpamvu rero nabategura ikiganiro kihari icyo kiganiro kiravuga ngo ni izihe ngufu dufite tudafite ibifaru birasa amasasu ni izihe ngufu umuturage afite
zazimya ikirunga cy'urugomo nk'urwo abanyarwanda bakorerwa muri iki gihe. Murabyumva, ikirunga murabona ukuntu kiba kimeze, kirimo maguma. Kiriya kirunga ushobora kukizimya, ni ayahe mazi wasuka muri icyo kirunga kugira ngo kizimye? Nyamara zirahari izo ngufu. Urakoze Jean Pangras, nakubonye nawe mu Rwanda, Shaka Gold nakubonye. Icyo kirunga ubutegetsi bw'u Rwanda uko bukora, kuri Sofia yabuvugaga, urareba iruhande nyine ukabona wagira ngo nta wabutigisa. Urarureba ukabona hari abo badaso, ni bya byorezo bitanu b'abasore bambwiraga bo mu Rwanda. Polisi, daso, inkeragutabara, Rwanda Revenue, wakubitaho naguma mu rugo, ibyorezo bitanu bikaba birabonetse. Ibyo ngibyo nibyo bikoze ikirunga muri iki gihe, gitwika abanyarwanda, kibatwikisha akarengane, kibabuza uburenganzira bwabo. Icyo kirunga nicyo tugomba kuzimya, tugomba kwiga ubwenge bwo kukizimya. Ngofero Jado, wisi nijoro Diamond, nakubonye, bienvenue, welcome. Bon, niturangiza kuganira ku bintu tuzanabigarukaho kuko ni ikiganiro cyihariye. Nitumara kuganira kuri izo ngufu, turaganira ku muntu ku buryo bw'umwihariko warenganye, atagombaga kurengana. Uwo nta wundi, ni umuntu w'umugira neza wakoze ibikorwa byinshi bifasha abaturage. Uwo nguwo akaba yitwa Gerard w'Igitwe. Gerard w'Igitwe rwose turaza kumuganiraho, ntago twarekeraho. Gerard ntago agomba kurengana, ngo dukomeze twituramire. Yewe twaba tugize nabi, nta bantu baba baturimo, mu yandi magambo, nta bantu baba baturimo. Noneho icyo gice cya mbere, izo ngufu zitwa nguki. Izo ngufu kugira ngo tuzumve zishobora kuzimya ikirunga, abaturage bibitseho nk'uko urubyiruko njya numva mubivuga. Imbere y'ikirunga nka kiriya, iyo leta yiyemeje kuba leta ikoresha urugomo, ikoresha iterabwoba nk'iyacu imaze imyaka 20 n'ingahe ibikora, wongeyeho n'imyaka ine y'intambara, ikaba imyaka 30 yuzuye, abantu baraswa ku manywa y'ihangu, abantu bitwa, abantu bakutwa udufuni, abantu barigiswa, abantu baburirwa irengero. Iyo uri imbere y'iyo leta, ushobora kuvuga ko ntacyo umuntu yayikoraho. Hano iwacu haba des œuvres, haba ibikorwa bitera. Hano ntuye muri Normandie, haba ikiraro cyitwa Pont de Normandie. Ni ikiraro kinini cyane, ureba ukavuga uti ariko ni Imana yakigitereka ahangaha cyangwa ni abantu ubwabo bagikoze, bikakuyobera. Ikiraro cya Pont de Normandie kigeze no kuba muri 7 merveilles du monde, mu bintu by'agatangaza biba ku isi. Pont de Normandie hirya ahangaha ni muza kunzura nzayibereka. Nintoragura amayugizi zaze nzari kuzereka Pont de Normandie, nta kibazo. Iyo Pont de Normandie uyirebye wavuga uti ese iki kintu umuntu yagirika koko cyangwa? Nyamara ibanga ryayo ni kimwe. Ni nkuko wabona ikizu nyine nk'ibi dutuyemo biringa n'umusozi, uvuga uti iki kintu abantu bacyubatse bate. Ibanga ryacyo ni itafari rigeretse ku rindi. Buri utangiye ushaka gucukura mu itafari rimwe, bikagufata agahebe wenda kubera simirimo, ugacukura n'irya kabiri, ugacukura n'irya gatatu, amaherezo inzu kazayinangura yose. Kubera ko wamenye ibanga ryayo, ni itafari rigeretse ku rindi. Na birabiraro ni kimwe. Ushobora niyo byabikoze mu byuma, ushobora kujyana agakero kawe ugakeba buke wenda ukamara umwaka ukeba, ariko amaherezo birahenanguka. Ubutegetsi nkabura bukoresha urugomero, abantu bashobora kubuhenangura nk'aka kanya, byo ntibinatinda, bapfa kuba ari abaturage gusa batabwishimiye, bashaka kubuhenangura. Ariko kubera ibikorwa byabwo by'urugomo bituma abaturage bitwara ku buryo bunyuranye. Nibyo Sofia yatubwiraga ejo. Abaturage bitwara bate imbere y'ibikorwa by'urugomo bigiriwe abaturage nka kuriya? Ni uburyo butatu gusa, ni uburyo butatu abantu bahitamo. Bubiri barabuzi cyane, ubwa gatatu nibwo tugomba kwiga tukamenya aho izo ngufu zicariye. Uburyo bwa mbere ni ubwitwa kwituramira. Nonese ko ari leta yabikoze, zirangera gutabara turazinyurahe, ziriya daso turazinyurahe, bari abapolisi turabanyurahe, iyi Rwanda Revenue yasaze turayinyurahe. Twicarire gusa dutegereze, passivite. None bakaza bakarenganya uwo muturanye ukinumira, ejo bakarenganya undi ukinumira, bwacya bakarenganya uwo musengana ukinumira, tubura singeyeho. Bwacya bagatambikana umusore mwigana ukinumira, tubura baba bafite ibyaha bakoze, ubutaha bwa nyuma bakazakugeraho ntawe ugihari wo kugutabara. Izo ni ingero zagiye zitangwa ahantu hose. Nuko bigenda, batangira kubakure ntugire icyo uvuga, bakagenda bakwegera bagusatira buke buke, igihe batarakugeraho ukagira ngo si ibyawe. Ubu ngubu basigaye baza kanatwara n'umugabo wawe, utibure umugabo hari ikintu yampishe, buri hari icyaha yakoze, cyangwa umugore, ugasigara urira mu myotsi ariko ntukome, kugeza ku munsi bazaza kugutambikana, nta n'umuntu ujyari wo kukurengera. Ora peace komera.
namwe mwabyumvise nuko bigenda. Sofia ati hari abakecuru 4 bari gucuruza udukweto, bari gucuruza amata, bari gucuruza utuntu tw'udukomo kugira ngo bajye kugaburira abana. Nabwiraga abandi nkabona ntibakoma, uvuga abandi rero umutima wabo bavuga ati buriya ni bariya ati buriya bakoze amakosa ati kuki se baje gucuruza utungutu, ntibibaze ngo bazabaho bate kubera ko baciriritse akaba nta gishoro cy'itangaza bafite. Ese ntibemerewe kubaho? Nta burenganzira bafite bwo kubaho muri kiriya gihugu? Igituma rero ubutegetsi bukomeza kurenganya abantu ni ukwituramira kw'abaturage, nta kindi. Mumenye kwibanga ari si uko ubutegetsi bufite ingufu z'agatangaza, no. Si uko ubutegetsi bwa FPR inkotanyi ari agatangaza gutsindwa gusa se, no. Just safe ngo you are amazing. Urakoze just safe, ndabona uri gutanga inkunga aho ngaho. Urakoze. Cyumvikana icyo ngicyo. FPR yadukanze ikaduhabura ikatubikamo bwa bwoba uriya Sofia avuga, suko ifite ingufu z'umurengere si yazikuye hehe? Nta ngufu z'umurengere ifite, suko irusha amahanga yandi, suko irusha abandi bategetsi babanje kuba abategetsi beza cyangwa abategetsi bazi kuyobora. No, ni twebwe dutuma igira ingufu zingana gutyo. Kubera iki? Turituramiye turayireka igakora. Barakubita abandi tugaceceka, bakatugeraho bakatwambura ibyacu tugaceceka, bakagutwara umukobwa wawe uti n'umugore mu mutwara ariko ngira amahoro. Ni ibyo twiberamo. Uwigiza agatebo ayora ivu. Abanyarwanda rero bigiza agatebo. Abanyarwanda twigiza agatebo, niyo mpamvu FPR ituyoresha ivu. Barakora ibintu byo kure ngo isenyera inzu ukayisenya, itemera urutoki rwari rugutonze ukarutema. Ariko uzi akazu kubaka akazu mu Rwanda ukuntu bigora umuntu, cyane mu mujyi wa Kigali. Niyo kabara kamabati 15 ukagahagarika wabonye iyo rukarakara ukakazamura, bakagira gutyo bakagura mu gasenye ukemera. Umva rero icyo nibura iyo ntambwe tuyitere. Niba kugira ngo isenyere ibikorwa bya bizihorere, bizabino kugira ngo turajya kuzana Caterpillar kandi urayishyura, mujye mubabwira uti ngaho ni mugende muyizane mu bisenye mwebwe, kuko baba bahenze ubwenge. Iyo ugiye hejuru y'inzu yawe ukayisenyera, nihaza n'ubutegetsi bwiza ntabwo uzishyuza ngo baransenyeye kandi mu by'ukuri ari wowe wabyisenyeye. Reka babisenye, umenye n'ababisenye ubandika ahantu, bazabiryora ariko se mwabaye mute? Bazabiryora, bazabyishyura. Ubusaba mbere bishyuye, bakishyura inka, bakishyura amazu, bakishyura ibyo bari, bakishyura n'ibyo batariye. Ntimutareba mwebwe, mubareke babikore, bakora ibyo byaha, bazabyishyura ariko se utekereza ko bazabaho ubuziraherezo? Ibyabo byarangiye ahubwo. Mubareke bakora ibyo byaha, bazabyishyura. Ndabibabwiye, wakoze icyaha azakibazwa, ariko azabuzwa se n'iki kukibazwa? Ntibagushuke rero ngo jya mu rutoki rwawe ngo rutemagure, ubundi se ubusigaje iki? Ko ari nka cyagiye nyine batubwiraga bati tema umugore wawe, dore n'umututsikazi, nutamutema nawe baragutema. Tema umwana wawe. Ibyo byabayeho nabyo, uretse ko n'inkotanyi ku rundi ruhande zakoraga nk'ibyo. Kagushuka ngo yicira umuntu, wamara kumwica fini. Ese ko ari wo umwiciye nyine, ni hari umukwiciye. Ayo niyo ya mabwiriza adasobanutse mu rugendo rw'impinduramitekerereze tugomba kubanza kwanga. Amabwiriza yose adasobanutse rimwe akarengane banzu yanjye. Ikintu kibi cyica abantu ni ukuba pasifu. Kubona ibintu abantu bari kurengana ntimuzamure ijosi ngo muvuge, twese tukunama. Nicyo gituma badutegeka uko bishakiye. Gisovu Kibuye bienfaiteur, mana yanjye, komera Gisovu we, ndagushyigikiye. Mboneho akanya ko kuvuga, ndatandukiriye. Uriya muntu witwa Gisovu Kibuye sinzi uwo ari we rwose. Ariko Gisovu Kibuye amakuru atanga yarantangaje, ubushakashatsi akora bwarantangaje. Ururiya rubuga rwa Gisovu Kibuye mujye mujya kurureba, ngo yibera Kibuye hariya Gisovu, niko numvise. Mujye mwumva amakuru avuga Gisovu Kibuye. Chano ye nayo muyigeho mukandeho murebe rwose, ni mushobora gukora kuri abone mu bikoreho. Gisovu Kibuye urana umuntu w'umugabo cyane, muzarebe ibyo bari kuvuga rwose. Numvise afite amakuru menshi ashakisha. Gisovu Kibuye mu mukomereho. Dore imiti ikoranye, hari amakuru mbaha, harayo Gisovu Kibuye abaha, harayo n'abandi bashakisha imiti ikoranye. Ndashoje kuri icyo cyambere. Umuco mubi mu gutuma ubutegetsi bw'igitugu bukomera ni umuco wo kwituramira. Ukabona abandi barengana ute ntacyo nakora, tibura sinabishobora. Nyabuna uwo muco ni wo wariye umwari witwa Sofia ejo bundi muri Nyabugogo, ni wo wandiye hashize imyaka 25 hariya ikiramuruzi mvuye cyangwa mbona barenganya umuntu. Uriya muco ni usenya igihugu, ni utugejeje aho turi. Ngiki cyaha cy'inkomoko tugomba gutsinda, kwituramira.
kandi tugaturamana nyamara imbaraga, kuko abaturage bafite imbaraga. Nta butegetsi ku isi niyo bwaba bukomeye gute nigeze mbona butsinda abaturage bariye Karungu bahagurutse bagomba kwivumbagatanya no guhindura ibintu. Muri Bibiliya ngo hari ibintu bitatu bidahagarikwa n'umwana w'umuntu, murabyibuka, mujye muhora mubyibuka. Bitatu: imvura y'umuvumbi yazindukiye kugwa, ntushobora gufata kubwira Kagame ngo nakoresha inama ya guverinoma ngo bavuge ngo wamvura we ngo ntugwe, reka da, ntacyo babikora. Umukobwa washatse kurongorwa, wazana ababyeyi be, wazana meya, ukazana na polisi ngo bamubuze, arabacika n'ubundi ararongorwa ni hahandi. Ngo niko bimeze burya, sinari mbizi. Umukobwa washatse kurongorwa ngo ntiwamuhagarika. Icya gatatu rero ngo ni abaturage bahagurukiye gukora revolution. Abaturage banze guturama bagahagurukira gukora revolution. Niyo waba ufite indege z'intambara uzijyamo uhunga, ibifaru byawe barabyurira bakabitema n'umuhoro, bya bindi byitwa mashari do komba, bayuriraho bakajya bayatemagura ureba. Abaturage bahagurukiye gukora revolution. Abo nibo nifuza kuzabona abanyarwanda iminsi nk'umunani gusa bariye Karungu, ariko atari mbi yo kwica no gutsemba abandi. Karungu yo kuvudukana ubutegetsi bw'igitugu bukoresha urugomo. Yo abantu rero banze guturama, hari igihe bagira batya bagafata indatitude ya kabiri, kavuga ati tugiye kugira icyo dukora none, reka tugire icyo dukora. Ukumva wa mujinya wari uri mu mutima wa Sofia cyangwa undi wari uri mu wanjye muri 1995, ariko n'ubundi ndumva ukirimo, tukora iki noneho? Mugahaguruka mugiye kwihorera, uti bambuye uriya, reka tumukura amenyo. Umupolisi twamukuye mukubise ikofi, amenyo ya mbere arasimbutse, usingiriye n'undi nuko intambara ikabira rose. Aho ngaho no kwitonda. Cyangwa se abantu bakavuga bati reka dufate intwaro turwana. Mwarabibonye muri iyi minsi ko bavuga bati bari abantu twabashobora, reka dukoresha intwaro nkuko nabo bazikoresha, ngo reka tuvuge ururimi Kagame yumva. Iyo mvugo mwarayumvise. Ntabwo ndi kurinyaga bagenzi banjye, buri wese yitabaza icyo ashoboye cyangwa icyazi inzira zi, ariko nyine iyo nzira yo gufata intwaro nk'izo ugutera akoresha, umugizi wa nabi umunyarwanda akoresha, irimwe akabazo. Mu by'ukuri irimwe akabazo, ni nayo abantu bagomba kumva neza kugira ngo tumenye za ngufu zishobora kuzimya ikirunga kandi tutamenye amaraso y'abantu. Bigenda bite kugira ngo wihorere? Bigenda bite? Nuko habanza kubaho ikintu cyitwa akarengane nyirabayazana. Habaho igikorwa cyangwa kirenganya abantu nyirabayazana. Genda witemera urutoki. Ese urutoki ndarutemereye? Genda uruteme, hariho gahunda ya leta idashaka intoki. Akarutema waragize inzara ikakwica. Igikorwa nyirabayazana. Nyirabayazana bayi ako karengane. Kuki ngomba gutema urutoki? Urira inzu yawe uyisenye. Kuki ngomba gusenya inzu yawe? Oya barayigusenyera kuko hari ishuri moderne ry'umugore wa Kagame rigomba gushingwa hariya kuri Banyahe. Mwebwe nimuvemo mwabaginga, mwe mugende mujye kubaka handi. Abantu bagatererwa hanze kuko twabibonye ku mugaragaro. Ababyeyi bakabura uko babigenza, abana bagatagangara bagashwiragira, bari bifitiye akazu kabo baragasenya mu mugore wa Kagame ngo arashaka kubaka ngo ishuri rije ku giti cye ritari na rya leta. Akarengane nyirabayaza. Noneho mbere y'akarengane rero ushobora guturama nk'uko hamwe henshi bagiye babasenyera bakabirukana, nta n'ingurane, bakituramira bakicecekera, bakababarira mu mutima, bagahangayika ntibanavuge. Icyo nkundira Vincent Kagoma, komera. Icyo nkundira abo abaturage bo kuri Banyahe nuko nibura bateye hejuru avuga ati turi kurengana kandi tubyemera. Bura do baba batangiye neza kwanga guturama, nubwo bataramenya neza igikorwa cyo gukora, cyane cyane ko bakeneye amaboko, bakeneye ko abandi banyarwanda babashyigikira, ariko batangiye. Intambwe ya mbere nukuvuga ati aka karengane ndakaza. Noneho rero buriya bariya Banyahe bashobora kuvuga ejo mutereka turwane n'abo badasobaje kutubuza uburyo, cyangwa turwane n'umuyobozi w'umurenge. Ntabyo bakoze. Kuko y'urwanye kubera ko umuntu akugiriye nabi, umuntu araje gukubisa urushyi. Icyifuzo cya mbere ni ukuri umusubiza, ndetse n'umukubita umwuka, mukubita n'ingumi nk'eshanu ukamukura n'amenyo, washobora n'akaboko kugashyira ku ivuka kavuna kugira ngo nanjye kuvuga ngo umwana w'imbwa, ariko ntabyo mvuze, ngo atazongera. Niyo contre violence. Nibwo noneho uzanya nawe akarengane ko kwihorera. Umuntu agukubisa urushyi rumwe umuvunya akaguru. Nese ubwo ni ubutabera. Umuntu agukubisa urushyi rumwe yakurengagije nibyo, ariko wo mukuyemo amaso. None se ubwo ni ubutabera. Nako ni akarengane rero kabihorera cyangwa abashaka kwirenganura. Urarenganye bwa mbere nyirabayazana, noneho ushatse kwirenganura nawe ukoza kandi karengane. Iyo ugakoze rero ubu byaye ikintu kigiye kwitwa urusobekerane cyangwa uruherekane rw'ubugiranabi, la spirale de violence.
unkubise urushyi ngukubise 5 nawe nturi burekeraho nje ko nakubise nkukangubita 5 urashaka kunkubita 50 nje nshake kukubita 200 mfata umuhoro ufata ubuhiri intambara nuko ziza nuko intambara zirota spirale de violence buri Rwanda nibyo rurimo kwihorahorana gatebe gatoki y'urugomo no kugirana nabi no kurimburana gatebe gatoki abanyarwanda binjiye muri icyo kintu sinzi ukuntu kigomba guhagarara kuko nibeje bundi ngo dore ngo ingoma ya cyane ngo barabatutsi ngo bari ku butegetsi bunye Repubulika ya mbere ya kabiri ngo barabahutu ngo bari ku butegetsi bunye FPR iraje tabatutsi aba bahutu baratutsembye baranaturyamiye ubu se noneho bigezeho bizagenda gute ngo FPR yaje tubwira ngo ingabo ngo za merene de za Habyarimana ngo nabahutu gusa ngo ibingi bigomba gushira ngo tukavangura abantu iyo bavuze ingabo bavuga aba ofisiye kuko ikingenzi mu gisirikari si les hommes de troupe se babandi bategeka kuko ikingenzi no gutegeka no kumvira mu gisirikari uwingenzi n'utanga amategeko abandi bo baba bagomba kumvira uri mu gisirikari nta kundi byagenda wajya kureba ari igisirikari bamwe bacyubatse nk'abahutu abandi bacyubatse nk'abatutsi gusa abatutsi kandi no kureba bayahe batutsi hari igihe bari abasajya ariko abasajya noneho barashwiragiye muri iyi minsi niko bambwiye ugasanga harimo amavangura akomeye mbese mu yandi magambo ko mujyamo muri abatutsi ariko bamwe bakazamuka mu ntera abandi ntibajyemo mu bahutu nabyo ibyo ntibyaburaga aho abantu bari ntihabura utubazo ngutwo ibyo ntitubitinda ariko gatebe gatoki yo kurimburana no kugira nabi abatutsi barishwe abahutu barishwe abahutu bararimbuwe mu mashyamba ya Kongo babaye ibigarasha babaye abandi babaye bipinga abandi iyi gatebe gatoki y'urugomo no guhohotera abantu izarangira ryari kugeza igihe abantu ba mu gihugu bumva nta burenganzira bafite muri icyo gihugu kugeza igihe tubuzwa gutaha mu gihugu cyacu tubyifuza tukakibuzwamo n'abamaze imyaka 30 ishyanga baragiye nabo bakirukanwemo none bari kukirukanamwe abandi iyo gatebe gatoki izarangira ryari ntabwo rero inzira mbona ari ugufata inzira yo kurwana byanze bikunze kurwana byo kumena amaraso hari izindi ngufu ngewe nemera kurusha amasasu nubwo amasasu ashobora gukenerwa Kizito Mihigo ati urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa ntabwo yigeze avuga ko imbunda zitarimo hari igihe zakenerwa ariko sizo zonyine zikemura ikibazo zonyine ntushobora kurasa ngo uzagere ku gisubizo n'abarasa bageraho bakicara bakajya mu mishyikirano aho rero niho hari ya nzira ya gatatu yitwa yo gukoresha izindi ngufu igihe imbere y'akarengane ugiriwe kanyira abayazana aho gusubiza kandi karengane kuwirenganura ngo nawe agaruke akora akarengane ka gatatu ko kwirwanaho cyangwa kukuzana umutekano yari leta kuko abapolisi nibaza bakabambura ibyanyu mukabakubita amakofi mukabakura amenyo bazazana batayo noneho yo kugira ngo igarure umutekano nayo izibarengane ubure akarengane k'amoko atatu akarengane nyirabayazana akarengane kabirenganuraga n'akarengane ko kugarura umutekano nirwo rwarusobekerane rwaruhererekane rw'ubugizi bwa nabi n'urugomo ibyo nibyo tugomba gucamo kabiri kuko niho u Rwanda ruri iyo gatebe gatoki y'urugomo mbitinzeho wenda bitari ngombwa ariko mumenye ko ingufu zikomeye ari aho ngaho ziri ingufu zikomeye naho ziri joyeuse komera ingufu zikomeye naho ziri kumenya imbere ya karengane ntacyo twakora kameze nk'ikirunga nta kindi kintu nta zindi ngufu twakoresha tutagombye gutegereza imbunda tutagombye kumena amaraso y'abantu tutagombye kwangiza iby'abandi izo ngufu zirahari nazo nagenderewe no kubabwira izo ngufu umugabo witwa Gandhi yazishyize mu magambo y'iwabo asanga izo ngufu zifite amagambo abiri ijambo ryitwa ahimsa n'irindi ryitwa satyagraha izo ndimi ntabwo njya nzivuga ariko ayo magambo yo narayafashe nibura ahimsa na satyagraha ahimsa ngo nuko imbere y'akarengane wowe ugenda utameze nk'uko umugira nabaje umuntu aje ari umugira nabi mukare mu isengesho nibutse ukuntu twaganiriye mu isengesho ry'iminsi 30 tugeze ku munsi wa 23 noneho tuza kwibuka urugero rw'umwana n'umwana ni muri cya gihe cyari gikomeye abantu bari gupfa bari kwicwa cya genocide ibutare noneho ngo sizana intera hamwe zateye noneho ziteye zica famiye hafi ya yose harimo umwana w'imyaka hari 9 w'umukobwa ngo kubita igitwenge areba wari uyoboye abandi wari uyoboye abari kwica baramubwira ngo ngewe ntunyica uri papa umwana aramusekera ngewe ntunyica uri papa iyo ntera hamwe yabwiye abandi ntimukore kuri uwo mwana ashaka iramwiyegereza iramuheka barahungana bagera ni Burundi nyuma aho FPR ifatiye ubutegetsi arongera aramugarura barinda banamufunga ayagaruye umwana ati ndashaka kugarura uyu mwana ndebe ko ari bene wabo bagihari aracyariho nta bindi niba baraje kumufungura simbizi ariko iryo jambo ry'uwo mwana no guseka ko mwana ntabwo ngiye unyica uri papa
byatumye umuntu wari umwicanye ahindura imyumvire, afata uwo mwana aramujyana, arongera aramugarura, aramushyitsa. Nta makuru yabo nzi muri iki gihe, ariko ntabwo ari interahamwe zicaga, urugenda byibutsa, ntabwo ari interahamwe zicaga. FPR yari yamaze abantu nayo yari yabarangije. Interahamwe, hari interahamwe z'ubwoko bumwe n'interahamwe z'ubundi bwoko, nabyo murabimenye. Iryo zina ry'interahamwe birumvikana, abantu barijyaho n'impaka. Ese abantu bitwaga interahamwe icyo gihe bose babaye abicanyi, ariko gutabara iryo zina biragoye muri iki gihe. Ariko reka tubyihore, si bwo rubanza turi kuvuga. Niyo umuntu yabagiye kukwica, ushobora gukoresha ingufu zituma ahindura imyifatire, ahindura imyifatire. Aho ngaho n'ubundi igihe twaganiraga twibutse ikintu numvise bari kutoza abakobwa n'abadamu kubera ibihe by'intambara nyine, hari n'abafatwa ku ngufu, bari kubigisha ngo tekinike yo kugira ngo udafatwa ku ngufu. Tekinike bakababwira bati ntago ari kurwana n'umuntu ugiye kugufata ku ngufu, nimurwana azagufata ku ngufu kuko azanye ubutindi n'ubugome. Ubwo butindi bwo kurwana nawe nibwo butuma gufata ku ngufu. Uzamubwira utari ko se wa mugabo ko mbona nakwikundiye, waretse tugakora ibintu neza, urarinda uzana ibyo bigufu no kurwana, bikore nanjye bingirire neza. Ukimubwira iryo jambo ahita yigendera, ntabwo yaba kigufashe ku ngufu, kandi aricyo cyari kimuzanye. Wamuhaye ingufu z'urukundo no kubenguka umuntu, kandi izo sizo yazanye nta nizo afite, aragenda byanze bikunze. Biba birangiye nta akanyabugabo gahita kamushiramo ngo akigendera. Kandi babwiye akabanga mw'abadamu, nanjye nakumviye ahandi babivuga numva ngo birakora. Mundashatse kugufata ku ngufu, umubwira uti reka twikore ibintu neza sawa sawa, nanjye nakwikundiye. Maze rero ukuntu umuntu w'umugabo amanjirwa akagenda, ngiye kuvuga nk'akabuga ariko ntabyo mvuze da, akagenda kubera iki? Ingufu zatuma agashobora kubikora nizo za violence yarazanye, nubwo butindi yarazanye. Charles Ahimana ndagushimira, nubwo butindi yarazanye. Wowe umuhaye ingufu rero z'umutima, ukamubwira uti nakwikundiye nakwikundiye, niyo yaba ari kinamico urimo, ariko ntabwo ari byo yari yiteze. Yari yiteze ko wirwanaho, kandi reka tukora ibintu neza ariko mu mucyo. Basi niba rero by'urugomo turimo, hari ukuntu dushobora kubigenza, tugakoresha iki cya mbere cyitwa ahimusa, kugenda udafite ubukana nkaho nawe ngo umugirire nabi. Mbese utabarana intwaro umugira nabi yakoresha gutera z'ubutinde. Niyo mpamvu bajya bavuga ngo umwana utaramera amenyo uretse abantu bamwica, n'inzoka ntimurya ntimuruma. Umwana utaramera amenyo nta violence aba yifitiye. Ahimusa, innocence, aba ari innocent, nta bugoma aba yifite. Kubera ko nta bugoma afite, ntabwo inzoka yumva ko ari danger, ko ari cyo yitwara. Impamvu inzoka zituruma niki? Uratambuka wayireba icyo kikakureba, ugatangira gushaka ubuhiri ngo uyikubite. Yo irabyumva rero, irabyumva ko ugiye kugira nabi, nayo igomba kwirwanaho. Ariko umwana w'igitamamuga, hari igihe uzasanga mu nzu yawe wamusize aho ngaho, usanga inzoka yamwizingiyeho, ari kuyikubita agashyi ku matama, basa n'abari kuganira, itamurya, ntagishobora kumutwara. Nta bugome, nta butindi yifitemo. Ntabwo aragira igihe cyo kuvuga ngo reka yice, reka yigirire nabi. Nayo irabyumva, n'inzoka irabyumva ubwayo. Ntimugire ngo abantu nibo batabyumva rero. Iyo uri ikinyabwoba ukareka kugira icyo ukora kubera ko uri ikinyabwoba, kubera ko wamutinye kuzi ko yakugira nabi, bizura muhamagara kugira ngo akugirire nabi. N'imbwa yikwirutse ikabona uri ikinyabwoba ugashaka kwiruka irakuruma, ariko iyo uhagarariye ukayireba iravuga uti nshobora kuba mpuye n'umugabo, nayo igatuza. Ariko nta butindi ufite bwo kwiyica no kwikubita no kwikura amenyo. Ahangaha muhitondere aka kantu ku bashaka guhindura ibintu mu mutima, mukamenye. Iyo ushaka guhindura ibintu neza, wirinda kugira ubutindi nk'ubwo bari kukugirira, ariko ntuhagararira. Ikintu cyitwa Satyagraha rero avuga ni cyitwa la force de la vérité, la force de l'amour. Noneho iyo ugiye gukora igikorwa, niho Yesu atubwira, reka mbasomera akantu. Niho Yesu atubwira mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 38 na 39, niho avuga amagambo ahindura ibintu cyane. Reka tuhasoma, ntacyo bidutwaye, n'abatemera Bibiliya ntacyo bitwaye. Hari igihe abantu bakenera kuyifashisha niyo waba utayemera, kuko harimo amagambo y'ubwenge, niyo yaba atari ibyo ugenderaho. Baratubuza kiranyira cyo kwihorera. Umutwe wa 5 guhera ku murongo wa 38, mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Ngeweho mbabwiye kudashyamirana n'umugira nabi. Ahantu ndahagarara rwose, kuko niho hari ishingiro ry'ingufu zishobora kuzimya ikirunga. Mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Ibi rero, ibi byanditse mu Iyimukamisiri mu mutwe wa 21 umurongo wa 24.
icyo gihe abayisiraheli bateye intambwe ikomeye yo kuvuga ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Ni intambwe bari bateye mu myumvire, kuko mbere byari bimeze nk'iki: umuntu yagukuraga mu ijisho ukamukura mwabiri ndetse ukamuca n'amatwi ukamuca n'umutwe uramutse ubishoboye. Bicaga umuntu mu muryango umwe, mugatera umuryango wabo bose mukabatsemba. Noneho hano mu kumva Imana bati nyabone mube juste, niba bagukuye mu ijisho rimwe bakoresheje urushinge, namwe mukoresha urushinge muri kuremo, ntimukoreshe icumu, mube juste. Igikorwa kibi bagukoreye namwe mugipime neza bari cyo mukora. Baguciye urutoki rumwe namwe mu muce rumwe, baguciye ikiganza namwe mu muce ikiganza ariko mu muce byombi cyangwa mu muce n'akaguru. Iyi rero yari intambwe bari bateye, ariko ni imyaka magana ngahe mbere, imyaka ibihumbi mbere yuko Yesu aza, bo iyo ntambwe babashe kwitera. Nagira ngo mbabwire ngo twebwe ntiturayitera. Iyo kuvuga ngo ijisho rihorerwa ijisho, niba bagusenyeye inzu nawe basenyeye wenda barekeraho, ariko ntibaze ngo batwike n'ikawa, batwike n'urutoki, bice n'abantu. Twebwe naho tukiri abantu miliyoni ntibashobora gupfa mu mwaka mu myaka bicwe na bene wabo, abantu batakiri kure bataragera hano kwa Italiyo. Yesu we rero agiye kurenga aho ngaho. Barababwiye ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa iryindi. Yari intambwe ariko ntihagije. Njyeweho mbabwiye kudashyamirana n'umugira nabi. Kudashyamirana n'umugira nabi sinzi niba byumvikana, ariko mu Gifaransa baravuga ngo de ne pas riposter au méchant. Riposte bivuga iki? Riposte bivuga ku rugamba. Bararashe namwe murarashe, barashe bombe namwe murashe bombe, nibyo bita riposte. Riposte gutabarana, intwaro umugira nabi akoresheje agutera nawe akaba ari utarabarana, ateye bombe namwe muratera indi. Yesu ati ne pas riposte, witabarana intwaro umugira nabi akoresheje agutera. Bakagame bafite ubutindi bagiye badukorera muri iyi myaka mbere yuko apfa. Yarapfuye kandi mubimenye, yarapfuye byararangiye. Ubutindi bagiye bakorera abanyarwanda nibo tuvuga, ntabwo twebwe dushinzwe kuvuga bapfuye kera batakiriho. Nta rubanza mfite rwo gucira Habyarimana cyangwa gucira Kayibanda, byararangiye. Icyo ndeba ni Kagame uri ku butegetsi maze imyaka 26 n'ubutindi akora na regime, nibyo tureba. Nta cyaha tuba dukoze kumbwira ngo ngira ngo tubure ngo nibyo Habyarimana yakoze. Niba yarabikoze igihe cyo cyararangiye, ndamucira urubanza kubera iki ko atagihari. Ufite igihugu ni Kagame. Ntabwo rero gusubira mu butindi badukorera badukoreye ngo badusenye amazu nawe twayacu yabo tuzayase. No, ntabwo ari ibyo ngibyo. Done pari poste umesha ariko ndabasobanura gatoya. Hari ukuntu nahaganirije abari bari gusenga. Ne pari poste umesha bishaka kuvuga iki? Nuko udatabarana intwaro umugira z'ubutindi, umugira n'abakoresha gutera z'ubugizi bwa nabi. Uko niba yica nawe ukica muri ababicanye babiri, niba yiba nawe ukiba muri ababicanye abajura babiri. Reka natwe tukwibi. Yesu arakomeza ngo ahubwo none urabigenza ute? Nihagira ugukubita urushyi mu musaya w'iburyo mutegeze n'ubundi. Bindabizi ko mutabyemera rwose. Nihagira ugukubita urushyi mu musaya umwe w'iburyo mutegeze n'ubundi. Ibi hari benshi batabyemera kuko batabumvise icyo bivuga. Iyi niyo revolution ikomeye. Kubera iki? Kera mu gihe cya Yesu bayoborwaga n'abaromani. Umuco w'abaromani hari hakibaho n'abantu bita les esclaves. Ntabwo ari abagaragu n'abacakara. Umucakara n'umugore n'abana bendaga kunganya agaciro, cyane cyane umucakara n'umugore. Namwe mu nyumvire no kuvuga iyo bakoraga amakosa bagomba guhanwa, barapfukamaga. Noneho umutware w'urugo akabahana abakubita inshyi, ariko akoresheje urushi umugongo gutya, abakubita gutya ni kuyabakubitaga. Noneho buriya Yesu kintu ari kuvuga cya revolution niki? No kuvuga ngo niba umuntu ari kugukubita gutya, agukubita agusuzuguye, akubwira ko mutareshya, iyo uhinduye umusaya ashobora kugukubita ariko ntiyaba kigukubise gutya, ntibikunda. Agomba kugukubita gutya. Ibi rero byakubitwaga les hommes libres, abantu mureshya mungana, abantu bagaga barwana nyine bamuhagurushye gutya, bikumvikana. Ariko umucakara n'umugore babakubitaga gutya umugongo. Iyo Yesu avuze rero ngo hindukira, abari kuvuga ngo umuntu wagusuzugura akavuga ngo ntimureshya, ugahindukira uramubwira uti ngaho nkubita, ariko ubanza umenye ko tureshya, umenye ko tungana, winsuzugura. Niba nakoze icyaha mpana ariko nk'umuntu tureshya, ngaho ho revolution ikomeye cyane. Abantu baraza bakabanyaraho, bakatunyaraho, bakadusuzugura, bakatugira ibipinga, bakatugira iki. Abo bantu bakeneye nibura kubwirwa intambwe ya mbere ati yewe muntu, yewe daso, yewe polisi, uri we wese uri umunyarwanda nkanjye, turabene igihugu twembi. Nta burenganzira ufite bwo kuntwara ibyanjye,
ngo abana bawe barye abanjye ntibarye, kumureba mu maso, nibura iryo jambo rigahita, turareshya twese mu gihugu, nta burenganzira ufite bumeze gutyo. Icyo ngicyo nitukigeraho, nawe agenda abizi ko ariko bimeze, nawe agenda hari icyahindutse mu mutwe we, nka wa wundi uza kugutera ukavuga ati reka dukore ibintu se nyine, nawe arabimenya ko ari cyane. Twese turareshya, abanyarwandakazi, icyo mukeneye ubu ni ukubwira abo ngabo baduhungeta ko twese tureshya mu gihugu, twese turi bamwe, ntawe ufite uburenganzira. Kagame wapfuye, umugore waranyumva n'umukobwa, ariko ndifuza kuzagirana ikiganiro na Ange Kagame. Ubu nabigenza nte koko? Ange Kagame, niba unyumva muri iki kiganiro, ndifuza ko tugirana debano ku Isi n'Ijuru TV, cyangwa se uzantumire kuri televiziyo y'iwanyu, ntacyo, ya indi yitwa Kagame Paul, ntacyo, ya YouTube uzantumireho tugirana ikiganiro, ndabishaka rwose, ndabyifuza, kandi ntabwo nzaguhungeta, nzagutega amatwi, nubaha ibitekerezo byawe, ariko tuganire, unatubwira igihe muzashyingurira so mbese muzamubika kugera ryari. Ange Kagame, niba unyumva rwose, nguhaye ndakwembise, uzaze tuganire kabisa. Odeta, ndagushimiye, komera cyane Kagome. Umva abanyarwandakazi, iyi ntambwe ya mbere ni ukwanga agasuzuguro, ariko ko babakubita gutyo, babita abacakara, babita abagaragu, muri ibipinga ni muri abenegihugu. Ninde wavuze ko Kagame yari n'amateka ye twarayabonye, ntabwo ashamaje cyane kurusha yanjye, nubwo nanjye ayanjye atari shyashya. Amateka ye twarayabonye, ariko abantu bazahora harya ngo no kwerekana inkovu z'imiringa, abantu bazakomeza kwerekana inkovu z'imiringa kugera ryari. Kagame yaza kuba umuntu muzima, hari ikintu twari kumwigiraho, urubyiruko rukamwigiraho, urari kujya avuga ati sha, navuye kure, nacuruje amagi, nacuruje ibimeneka, none dore ni perezida wa repubulika, kandi ndaharanira ko namwe mwazamuka. Byari kuba ari isomo ryiza cyane, ariko ntabaniguza, afata abana niga, afata abakizita niga, ngo ubwo se ari kwigisha iki nyine, kwerekana aho yakomotse ko ari habi, kandi yagumye na habi. Ushobora no kuba perezida uringegera, n'ubundi birashoboka rwose cyane uri guhungabanya uburenganzira bw'abantu. Ntabwo ari Kagame mvuga gusa, n'undi wese byamubaho, nanjye byambaho. Niba ugiyeho ntiwubahirize uburenganzira bw'abandi bene gihugu, uri perezida nyabakibuga. Kagame yaripfiriye, ntabwo tugomba kuvuga bapfa, ntabwo tuvuga n'aba bapfuye, kirazira. Niwo muco wacu wa Kinyarwanda. Kuba umutegetsi ukifashisha umwanya urimo kugira ngo uhungabanye uburenganzira bw'abandi bene gihugu, nta butegetsi bwawe, nta butegetsi burimo. Noneho bavandimwe, twigarukire kuri iyo ngingo. Ni ngombwa kumvisha abaduhungeta, iyo niyo ntambwe ikomeye, niyo ntambwe ya mbere. Ni ngombwa kumvisha abatubangamira ko rwose uko byagenda kose twese dufite uburenganzira bumwe mu gihugu. Ibyo ngibyo tutarabigeraho, ndababwiza ukuri, ntacyo dushobora kwikorera, biriya byorezo 5 twavugaga bizakomeza biduhungete, polisi, daso, inkeragutabara, Rwanda Revenue, kubera ko natwe twemera ko turi abantu bo hasi, ko ntako badukoresha icyo bashatse. Ibyo rero mu mutwe, mu mpinduramitekerereze, iyo warangije kumva ko wazamura umutwe, hakurikiraho organisation. Rero ukavuga ukarenganeka, hakurikiraho organisation. Hari ukuntu ibintu bikorwa mbere yo gukora les actions non violentes nk'uko babivuga, ibikorwa bijyana no kubura umutwe, ukamuteza irindi tamari kugira ngo umubwire ngo ntunyare hejuru, reka twumvikane tuganire nk'abantu. Icyo nicyo duharanira. Niyo mpamvu muri politiki duhora tuvuga ngo turashaka imishyikirano, turashaka ibiganiro, mwicare tuganire, nituganira ntabwo tuzareka kugera ku gisubizo. Rwanda Wirove, uriya muntu witwa Rwanda Wirove rwose arabambwe ngo waborotse Rwanda Wirove mu mureke nawe turamukunda, ngo buriya padiri ubu nta maraso arimo amugendamo, yabo yishe n'abana yateye amada. Urariraye Rwanda Wirove, urariraye, ndakubwiye, dore aho nibereye. Ibyo ngibyo, utwo dukangisho tumeze gutyo mwaturishije imyaka 30, ubu byararangiye, mwabisi yabarenze. Buriya yishe abantu, buriya yishe abatutsi, buriya yateye abana, murariraye. Uzabibwire Kagame ibyo ngibyo, uzabibwire umurambo wa Kagame niwe wishe benshi, uzabibwire umurambo wa Kagame nabo bakorana nibo bamaze abantu, abo ngabo usingiza. Twebwe ibyo nta dukangisho tw'amafuti. Cyakora ujye wiyizira hano muri iki biganiro, hari igihe byaza kugira akamaro. Rwanda Wirove, ngenda gukunda cyane rwose, ujye wiyizira. Abambye ngo kuburoke, sinshobora kukuburoka rwose, ujye uzawivugira ibyo ushaka. Icyakora nta maraso namenye, dore ibiganza byaje uri kurabiremye, ntago ari umutuku. Abamenye amaraso n'ubu bakiyamena y'abaturage, bakibicisha inzara, murabana aho ngaho, wenda nawe urimo. Nayo mpamvu uri kuvuga amagambo nk'ayo ngayo. Abandi baravuga urukundo, abandi baravuga kubakisha ingufu zitamena amaraso, wowe muri mama wararaye. Rwanda Wirove, wigumira ujye uza hano rwose mu biganiro, ndakwemvisa ko uzambere dukorana ikiganiro hano. Sawa.
reka twikomereze kuri biriya bikorwa rero abantu bagomba gukora. Impamvu abantu bagomba kubikora bakizera ko nabo ba Kagame n'abantu bakorana, uretse Kagame we yapfuye byarangiye, hari principe, hari ibitekerezo by'ingenzi bihindura imitekerereze abantu bagomba kugendaho. Nubwo twapfushije abantu benshi, tugapfusha amamiliyoni y'abantu, tukambuka tukajya no kwica abo muri Kongo, ariko sinari ndimo ni ba Kagame n'abantu be, kajya kwica na miliyoni zingahe muri Kongo. Ntimukigere mwiheba ngo muvuge ko umuntu atari we gaciro kwirisi. Umuntu, umwana w'umuntu niwe ufite, niwe gaciro gasumba ibindi byose byo kuri isi, gasumba amafaranga, gasumba zahabu. Ababicurika n'akazi kabo bizabakoraho, ariko ujye umenya ko kugira ngo upfushe umuntu cyangwa wishe umuntu uba ukoze ishyano. Nta kintu kirusha agaciro umwana w'umuntu. Icya kabiri, kumenya ko umuntu niyo yaba ararangiritse mu mutwe bikabije, niyo yaba ari Paul Kagame, sinzi ko ari uwangiritse mu banyarwanda kumurusha, afite umutima nama umubwira, arakora ibikorwa akamena amaraso, akarya imitima y'umwami Kigeli, akica Kizito, akamuniguza, akagira ati, ariko hari igihe kigera ubwa bwonko kubera ko bukora bugashirira kubera ibikorwa ukora kandi uzi neza umutima ukuvuga ko ari bibi, ubwonko n'umutima bigashirira. Dore urugero murarufite, perezida wanyu yashiririye ubwonko kubera ibikorwa bibi, kugendera mu bapfumu, abo basijya Sarongo aribo bagutegeka gukora amahano yakorera abaturage wakagombye gufasha, ukagira ngo uri igisimba, ntawe utagira umutima ntibakababeshye. Bariya ba Kagame bigira kuriya bica abantu, urabakanga bagakangika, urabakanga bakagira ubwoba bakihisha, urababwira bakumva bakababara no mu mutima wabo ngo avunze nabi, kandi ari gukora ibikorwa. Ntawe utagira umutima bakababeshya, abantu bose bagira umutima. Niyo mpamvu ibikorwa by'urukundo byabo twavugaga n'iby'ukuri bigana kuri mutima wa mugizi wa nabi. Mu Rwanda umugizi wa nabi ntabwo ari Kagame gusa, hari n'ibyiza twamwigiraho, umunsi umwe nzabibabwira. Umuntu niwe ufite agaciro karuta ibindi byaremwe kuri iyi si mu gihugu, kandi umuntu wese agira umutima nama, uko yaba ameze kose niba wabona ari shitani y'amahembe, ariko akitwa umuntu byanze kuzaba afite umutima nama, afite conscience. Noneho rero iyo ugiye kugira ngo ugire icyo umuhinduraho, ugomba kwitondera inzira unyuramo n'ibikorwa ugiye gukora. Niho bita babandi bavuga ngo la fin justifie les moyens, baribeshya. No kuvuga ngo icyo nshaka kugeraho ikinyenzi nuko nkigeraho, uko naba nakigera. Ndashaka miliyoni y'amadolari, niyo nayigeraho namaze abantu nabisha nabarangije nta kibazo. Oya, uribeshye. Iyo miliyoni ishaka inzira zo kuyigeraho, uko hari igihe uzayigeraho wamaze abantu nawe bayigutsindeho, kuko wamaze abantu cyangwa wayibye cyangwa wanyuze mu nzira mbi. Ca inzira nziza ushaka icyiza, wica inzira mbi ushaka icyiza, wibeshya abantu. Ntabwo uzagera ku butegetsi ngo uyobore abantu neza ubabeshye, uri umunyakinyoma, uri umunyarugomo, ubakubita, ubica, ubagirira nabi. Ntabwo uzaba umutegetsi mwiza, uzaba umutegetsi mubi. Ibyo ngibyo byumvikana. Ca inzira nziza ushaka icyiza. Niyo mpamvu kugira ngo baba daso bya byorezo bitanu, baba daso, baba polisi, mubereke umutima w'urukundo, mubereke umutima wo gucisha make ko mudashaka kubagirira nabi, ariko umuntu ababwiza ukuri kw'ibyo barimo atari byo, muzabahindura byanze bikunze. Niyo mpamvu iyi revolution, hari umudamu witwa Sylvie numvise abivuga, iyi revolution izakorwa n'abadamu n'abategarugori badafite imbunda zo kurasa, babwira abantu imvugo y'umutima. Uyu mutima niwe ukeneye guhinduka mu Rwanda. Ntabwo ari imbunda zabuze, zirahari, uretse n'izo Kagame afite n'abandi barazifite, no mu mashyamba turazifite, no mu nganda zirahari, tunazishatse twagura n'izindi. Ntabwo ari imbunda zabuze, habuze umutima wumva. Banyarwandakazi bari bategarugori, iyi revolution yenda ni yanyu. Nimutangira imyigaragambyo mwebwe, nta mahiri mwitwaje, nta mbunda mwitwaje, ariko muvuga ukuri turarambiwe kurengana, ibintu bizahinduka mu Rwanda. Niyo mpamvu Sofia ibintu yambwiye ejo birakomeye cyane. Abategarugori ni mumanuka mugatangira kurengera abandi bategarugori barya bazunguza gataro bashaka ko abana baramuka, mukamanukira mu muhanda muvuga muti ntawe twaje kwica, ntawe twaje kwambura ibye, ntawe twaje kurasa, ariko turifuza ko bari abadamu barengana buri munsi bazunguza gataro ngo bagaburira abana, mukabafata mukabafunga. Utwana tw'imyaka itageze no kuri 5 tukarara mu nzi iminsi 3 ari twonyine. Ni mubikora ibintu bizaheruka mu Rwanda kandi mu buryo bwihuse. Uwabayobora wese, yaba ari umurambo kituyobora, yaba ari wiri uri kuyobora, yaba ari Kazura wihangishijeho ibimeze gute, ni mumanukira mu muhanda mubabwira muti turabagore mureke muzareba ibintu bizahinduka. Kandi simbabeshye, hakenewe imvugo y'umutima mu Rwanda. Twamaze igihe tutavugisha umutima, tuvugisha imbunda, tuvugisha amahiri, tuvugisha iki. Hakenewe za ngufu izizimye ikirunga, ni ingufu z'umutima nta kintu.
kandi umutima ni ingufu z'urukundo n'ingufu zo kuvugisha ukuri. Abanyarwanda batinya kuvuga ukuri batinya kuvuga ukuri, bahitamo kwituramira. Ziriya attitude eshatu twazumvise, kwituramira cyangwa se guhururana ubuhiri ngo wihorere, ibyo ngibyo nta birimo. Gandhi yajyaga avuga cyakora ngo aho babandi bituramira bimereye gutya, ngomba guhitamo, nahitamo uzanye imbunda nibura arasana, nibura we aba yanze akarengana ashaka kugira icyo yakora, uwamubwira icyo yabikora uko yabikora neza yabitunganya kurusha undi uturamye ari mu mujishi w'akarengane, niwe ushyigikiye akarengane, niwe ugatiza amaboko. Naho urasana nibura arwana ashaka kwibohora, we nibura aba yanze akarengane, aba yanze agasuzuguro. Ganda tuwo niwe nafata, kuko ndamutse mwigishije iby'ingufu z'umutima we yagira icyo akora kuko ashaka gukora. Nawe wa wundi wituramiye gutya kandi abone 90% mu Banyarwanda wituramiye avuga ngo reko yaramuka bakamumaraho ibye, avuga ngo yaramuka n'amaherezo akazitwa n'inzara, avuga ngo yaramuka, uwo niwe mubi, uwo ntacyo amaze. Niko Gandhi yavugaga, sinjye uri kubivuga. Za principe rero zituhindura imyumvire kugira ngo tugire icyo duhindura. Mwazumvise iya mbere no ku muntu, mwubaha umuntu, uvuga ngo uri apfe kugira ngo mbeho, ntabwo ari byo. Umuntu ni urusha ibindi byaremwe byose agaciro muri iyi si. Icya kabiri, umuntu wese afite umutima nama ushobora kubwira amaherezo akazumva. Icya gatatu, ca nzira nziza ushaka ikiza. Icya kane, noneho rero kubera ko nanjye nigenga, niyemeje kudashyigikira ubugizi bwa nabi. Principe de la non coopération. Principe de la non coopération nizana na désobéissance civile. Désobéissance civile nukuvuga ngo baduhaye amabwiriza atari ntayo zakurikira. Sinzahaha ibya gutangira gushaka ibikorwa, ibyo ngibyo nyine nibyo twenda kugeramo, ibikorwa byo kwigomeka, ariko kwigomeka bitari gushaka guhima abandi no kubasenya. Ariko se ubu nanze kunywa amazi y'inyange nabiki? Amazi y'inyange yo kwa Kagame. Ubu nanze kunywa ya mata yabo nabiki? Nanze kurya rwa rusenda rwabo nabiki rukorerwa mu nganda zabo. Mutegereza Abanyarwanda banze kunywa byeri ukwezi kumwe. Byeri iriya rwose yo muri Bralirwa yahomba, ndababwiza ukuri. Cyangwa iyi export bijyane mu mahanga nta kibazo. Abanyarwanda banze kunywa byeri, kavuga ati kubera ko ari akarengane turi kufandinga, turi gutanga amafaranga yo gushyikira akarengane, Abanyarwanda bagagarika kunywa byeri ukwezi. Ninde waza kubafunga ngo banze kunywa byeri? Ubushize nigeze kubabwira ndi hari igihe abantu bakonga no kujya mu misa bagagarika ukwezi kose iminsi 30 batajya mu misa, maze abapadiri bagasobanukirwa ko abaturage bari kwigumura. Narabivuze muravuga ngo ntibishoboka, buke coronavirus irazifunga zose kugera i Roma, amezi n'ubu ntizirafungurwa. Zifungiye ubusa, nta nicyo tuzazikuramo, ni corona zifunga. Ubu nayo bari twe twazifungiye twanze kujyayo. Abapadiri n'abepiskopi bari kumva, na ba bishop na ba apotre bari kuvuga ati Abanyarwanda bafite ikibazo bakagisuzuma. None corona yarabifunze byose bigendera ubusa. Amashuri narababwiye mushobora kubuza abana kujya kwiga amezi 2 leta yabakemuye ikibazo. Mutereka dati byose birashoboka. None corona yarabifunze, sinzi n'igihe abana bazasubira ku ishuri, byose ntacyo tugezeho. Nta nicyo bizatuzanira kuko ari corona nyine itanariho hamwe na hamwe nko mu Rwanda barayikabiriza cyane. Abantu bakicwa nabo yari kwica, abicwa no kwirinda baruta abo yakwica iramutse inateye burundu. Icyo ni ikindi kiganiro abantu bazagira. Abanyarwandakazi, reka nsoze iki kiganiro, tuzakigarukaho ntabwo kirangiye, ariko uko kwituramira kwacu kuzana ingorane zikomeye. Ndasozereza ku umugabo w'umugira neza abantu bose bazi, umugabo w'igitwe witwa bita Gerard neza. Gerard buriya afunze aziriki. Gerard yari itanze ubuzima bwe bwose ari igitwe, ateza gitwe imbere, ashinga esapage, ashinga ishuri rya segonderi rijyamo abana b'abakene bagafashwa bariga, abize muri rashuri ntibagira ingano. Bukeye Gerard ati reka dushinge na university abana bacu bige, ndetse ashinga y'ubuganga abantu bayizemo ntibagira ingano. Ntabwo bahungabanyijwe, ntibagize gute, n'udafite amafaranga bafite uko bagiye babigenza. Hari abafashijwe, hari abarihiwe, hari abandi bagiye Gerard bagoragoza kugira ngo abana bige, cyane cyane babakene. Ntabwo yagarukiye aho, yageze abashinga na hospital. Hospital do Gitwe kugira ngo abantu bavurwe, abakene bavurwe, bafashe abantu. Gerard ubu ngubu afunze aziriki, azira ubusa. Yewe hari umuntu nigeze kwita ngo nishinzi y'ibwami kubera uko ajya bigenza witwa Ingabire Makire. Naratangaye cyane mbonye icyo kibazo akigarutseho. Imakire noneho ntago mvuga kuri inshinzi y'ibwami, noneho numvise uvugira umuturage, nanjye nemera, ndagushimira icyo kintu rwose. Ubu ntukiri inshinzi kubera uyu munsi bivuyeho.
ukomeze uvugira abaturage nka kuri abavugiye Gerard. Ingabire Makirurira wo muri Transparency Rwanda rwose yaravuze ati ariko buriya umudogiteri Muvunyi uvuga ngo ibyerekeye Gitwe ngo ibyerekeye Gerard nibanga nyabakina bisobanure. Imakura atanabonye yavuye hasi rwose numva namukunze pe. Imakura none narakunze kubera ikibazo cya Gerard kandi uwongera uve hasi ntuceceke ntagire uguceceke. Gerard araziriki ririya shuri bararifungira kiriya university ko yafashaga abanyarwanda. Dogiteri Muvunyi uvuga ngo ibyo bintu nibanga abi ni mabanga nyabaki abangamiye abaturage bangana kuriye. Imakura ndavuga Imakura ati Ingabire hariya wabaye intwari ariko ukomeze koze yawe niyo Gerard agomba gufungurwa. Gerard baramufungira iki? Gerard yakoze ibikorwa byinshi bifitiye abanyarwanda akamaro. Gerard nta muntu yishe, ntawe yameneye amaraso, ntawe yibye, ngo yananiwe ngo gutanga amakuru ngo ku bantu ngo baba ngo bariciwe ngo muri rashuri. Ashinzwe gutanga amakuru se Gerard kandi yaranayatanze mu by'ukuri. Abantu biciwe hariya muri rashuri ni bande bahashinguye? Singotanyi zabishe se? Ntiharimo ubushize twakoze ikiganiro tuvuga umuntu w'umuresikape wa haruko kiyavuga ati n'abasirikari bacu b'inkotanyi babishe. None Gerard agiye kubifungirwa kubera iki? Agiye kubifungirwa kubera iki? Umuntu wagiriye abaturage neza aho bamwambitse umudare abo ngo bamuhura mwanya wo gushingwa za university uriya mudogiteri w'umubeshyi arimo witwa Muvunyi ahubwo bazahahe Gerard bari we ucunga ama university n'uza agaciro kayo. Ishuri rya amashuri ya Gerard yagombye gufungurwa rwose y'Igitwe. Iriya university gafungurwe gakomeza kiyigishiriza abantu. Niba ari kugira ngo bavome mu abanyeshuri babajyane muri rya shuri rya Kagame n'umugore we mu Ruhengeri. Babu n'ubunini igihugu basahura. Babuze abandi bana bajyana muri university yabo ariko bakareka university y'Igitwe igakomeza ikiberaho. Igihugu cyose ko ari icyabo babakuye muri Université Nationale bakabajyana mu ishuri ryabo. Hari uwababujije kuki bagomba gusenya rya shuri rya Gerard koko bakagerekaho no kumufunga bamurenganya. Dore akarengane kajya gakururira abantu ishyano ni bene akangaka. Ubushize Kizitapfa mu gitondo nababwiye amaraso yose aratukura ariko ntanganya uburemere mutegereze icyo amaraso agiye gukora. Wayamenye se ubari hehe? Ntago ari umurambo we. Hari wongeye kumubona badira ravumana ntago ari byo muvumye. Umuntu wayamena amaraso ya Kizito ntabe yivumye. Ubu abo badogiteri Muvunyi barafata umuntu wakoreye abaturage nka Gerard shinga sogonderi kwitanga agashinga university agashinga ibitaro akagira abaturage neza ukamugira kuriya ukamufungisha ngo hari amakuru atatanze. Hari ukuntu utaba wikurura imuvumo we nibizagukora ibi ngibi. Nagira ngo musabe uriya witwa dogiteri Muvunyi nkuko Esperance nkuko Ingabire Imakira bivuga ibyo bintu by'amabanga uzabivuge ayo mabanga ajya hagaragara. Harimo amanyanga. Murashaka gusenya ishuri kugira ngo muryibe. Numvise Imakura atavuga n'ibindi. Guhagarika ishuri rigakomeza rigahemba abakozi ko ari ishuri privé ayo mafaranga muzayishyura. Icyo akora abantu bo kwa Gerard mu bimenye leta igomba kuzishyura igihombo byanze bikunze iriya university ya Gitwe yagize. Leta niyo yagiteje igomba kwishyura. Amafaranga ririya shuri ryahembye abakozi badakora ribabuza gukora. Abanyeshuri bahahombeye leta igomba kuzagira uko itanga indishyi n'impozamarira kuri ririya shuri. Ariko icyambere kiruta ibindi ibanze ifungure Gerard. Mubanze murekure Gerard mureke kumutesha igere. Ni umusaza Gerard yakoreye igihugu afite imyaka nk'ingahera hafi 72. Gerard nicyo gihembo mugomba kumuha. Imakura ndagushyigikiye uhaguruke dufatanye nibura ari umunsi umwe twumvikane base nka kurya hari ukuntu abafarizayi ngo bumvikanye n'abaromani ngo bagiye gucira Yesu rwo gupfa ngo barumvikanye umunsi wundi barasanzwe batumvikana. Nawe dusanzwe tutumvikana ariko nibura tugiye kumvikana ku kintu cya kigabo cyuko Gerard arengana. Gerard agomba kurekurwa Université Adventiste y'Igitwe igafungurwa. Icyo cyo turacyumvikana kandi gifite abanyarwanda akamaro benshi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri abantu mwize abantu Gerard yafashije muri he abantu bizi Igitwe mu ngana iki muri gukora iki mukomeze mwituramire Gerard arengane ntabwo mushobora gutera hejuru nkuko ndi kubivuga nge sinizi Igitwe ariko ibikorwa bya Gerard nk'umuntu ushishikajwe n'inyungu y'igihugu ntabwo nabiceceka rwose simbabiri. Abizi Igitwe muri abahutu muri abatutsi bamwe n'abayobozi abandi n'abaturage basanzwe muhaguruke murenganire Gerard mukora imyigaragambyo mwa muri hose no mu mahanga muyikore ariko muvuga ikibazo cya Gerard agomba gufungurwa. Iriya university y'Igitwe abantu bakareka kurengana nayo igafungurwa. Hospital y'Igitwe ikareka kubuzwa uburyo Ezapag ikareka kubuzwa uburyo ntabwo ariho honyine habonetse imirambo. No mu ishuri rindi rya hari Igitwe ijya segonderi yindi se ko batayivuga kandi ko naho hambye abantu ko yo ntacyo bayivugaho. Ishuri rya leta riri harya hiyi
ko ryo nibagende bahacukure barebe ko batasanga imirambo na none se uko ntacyo bavuga barabiyobewe se cyangwa barayikuyemo no Gerard bashaka kumutesha igihe no kumutesha agaciro kandi yarakoreye igihugu ibi rero byo gukorera ku abapfumu bafata abantu bazima bakabahindura abanyabyaha akaba ari bo b'intwari z'intore cyane ibi ngibi bigomba guhinduka muri iki gihugu abanyarwandakazi mu nyumva ngeze ku musozo w'iki kiganiro reka mbanze nshimire abakomeje kuba abamambure b'Isi Nijoro TV kugira ngo baduhe ubushobozi bwo gukomeza ibi bikorwa gukomeza gutara amakuru bwo gukomeza gukora ingendo ziganimije impinduramitekerereze n'impinduramitegekere reka nongere mbashimire mukomeze rwose iyo nkunga irakene ariko ikiruta byose dufite ingufu zidasaba amasasu zidasaba ibifara ziriya ngufu uriya mwana witwa Sofia yiyumvisemo kuwa kabiri ushize saa 11:45 inyame muri gare ya Nyabugogo abona abakecuru barengana akumva hari icyo yakora mwitegure ko igihe kigeze kibikora kandi dore ibanga rya nyuma nsoreza nugera ahantu ubona abantu bari kurengana ukibaza nka kuri uriya mwana ari kwibaza ati hari icyo nakora hari icyo nagera ntuziri gutegereza ngo ese aba turi kumwe muri tagisi bose barabyemera cyangwa ntibabyemera igikenewe ni kimwe gusa ni umuntu umwe revolution zihuza abantu za miliyoni zitangira ku muntu uyu umwe rudori wafashe ya mbere nka wa mwana mu mwibuke wo muri Sudani w'umukobwa w'imyaka 20 wahagurukanye umugati agahagarara mu kibuga ati uyu mugati tuzawugweho ntitugiye kwitwa n'inzara kubera uyu muntu udutegeka wigize ikikagarara muhaguruke twamaganiye inzara ariko duteza abanyarwanda niho mugeze abanyarwanda niho muri inzara igiye kumara abantu kubera kubakenesha kubatinda haza uwagashoro gatoya ntasho ntiyemerewe kubaho umukene ntiyemerewe kuba muri kira gihugu kandi nyamara akajya kumuvoma bamucamande niba muzi ko abakene muri abacamande yo gukora iki igihe kirageze ni wumva icyo kintu kikujemo nkuko nakiyumvisemo muri 1995 nkuko Sofia yakiyumvisemo no bakaba kicuza kumva ntacyo yakoze haguruka witegereza abandi haguruka wishore ugura muri deri nyine wishore uvuge uti usakuze nibishoboka ya filimi yawe wayitwaje ira filimi izakora kandi keza vuzi iyo filimi uyivugiriza urugomo vuzi filimi yawe wenda hari igihe wakubwira ngo niwe uyifite wenyine ugasanga muri iyo gare irimwe urujya n'uruza abantu bafite amafilimi yabo bakayavugiriza izo ntoraguramayogi zirenganya abantu vuzi filimi witegereza revolution ako kamenya ntabwo izaba ndavuga revolution nziza imwe ya Kizito ifite ibikorwa byo kwigomeka ariko ifite n'ibikorwa by'ubworoherane nka kuri twabivugaga ntabwo izaba kubera ko abanyarwanda bose ngo mu gihugu ngo bumvikanye ibyo ntibizigera bibaho izaba kubera ko umuntu umwe rudori yatangiye akabona babiri bamusanga bakaba 20 bakaba 200 bakaba 200 bakaba 20 bizagera n'ijye ba miliyoni 2 cyangwa na miliyoni 10 zose zihaguruke n'impinja bahaguruke ibyo ngibyo byatangiye ndababwiza ukuri iminsi 8 igihugu ibintu babihindutse iminsi 8 iyo byatangiye igihugu kiba cyahindutse kuko uwahekwaga ari igenza mwinda akawa mwindwa hayo mwagira igiswahili gemba rusha igiswahili mwinda akawa mwindwa no kuvuga iki wari umuhigi ageraho nakaba umuhigo inyamaswa wirukaga ngo uri kuyihiga ikaguhindukirana ahubwo akaba ari we wiruka nawe ikakwirukaho abo bategetsi babarirwa ku mitwe y'intoki bigira abategetsi b'igitangaza batagangasha abaturage birabyorezo bine ntago ari polisi yose y'abanyarwanda imeze kuriye ni igice kimwe cy'abashatse kwigira bakagarara izo daso umunsi abaturage mwazihindukiranye muti mukabaha gasopo mwinda akawa mwindwa wahigaga azahinduka umuhigo nawe ahigwe icyo gihe ibintu bizaba byahindutse uwari mu mujishi uwo bari bereye mu mujishi yigenza bazamumanura mu ngobyi nawe yigenze nk'abandi twese turareshya mu gihugu abanyarwanda bose barareshya uhereye kuri nyakwigendera Paul Kagame kugera ku mwana warabivutse twese imbere y'amategeko turareshya ntawe ufite uburenganzira burutubundi iyo bagushize mu murimo so kugira ngo kinagaza abandi bagushyira mu murimo kubera inyungu rusange kandi bakanabiguhembera bakaguhemba aturutse mu misoro y'abaturage abo bashinzwe umutekano bahembwa amafaranga bambuye abaturage barangiza bagasubira inyuma bakanabakubita nuko bajya bikururira umuvumo reka rero nsoza iki kiganiro bavandimwe babwira nti urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa uwo tugiye kurwanisha ingufu z'umutima niyo mpamvu mpamagara abadamu n'abakobwa mu bitekerezeho neza mushobora gukora akantu ibintu bigahinduka nimwe mu bapfakazi nimwe mugirwa imfusha nimwe mu buri cyo mugaburira abana banyu mubireba babarenganya mukore solidarité
muhere kuri bari abagore bakene bazunguza agataro batagangazwa, abo ngabo bari gusenyerwa amazu za Barinyahe, muhere kuri Barinyahe, mushyigikire abantu ba Barinyahe. Harya ngo izina tuzarihindure, izina nirikujije kubera ikiza tugomba kurihindura. Mubashyigikire maze murebe. Hakenewe imyigaragambyo ituje, atari y'urugomo no guterana amabuye, yo kwanga akarengane. Muhere ku karengane kagiriwe, kandi ntimutegereze ko muzajya Kigali mwese kuri Barinyahe ngo mujye. Reba iwanyu mu mudugudu, mu kagari, murebe akarengane gahari, muhagurukira aho ngaho. Muhere mwisiba iwanyu ingo 15 na 30. Niba hari akarengane mwisuganye muri bake muvuge muti turabyanze ibingibi. Nimubona mwisibo bikunze muzajye mu mudugudu naho akarengane gahari mukangi. Nimubona biri gukunda ubwo ni ibitego muzaba muri gutsinda, mujye mu kagari mu byangi, mu murenge nimugerayo igihugu kizaba cyahindutse. Ntimukeneye kujya kure cyane yaho ngaho. Reka mbarekero abanyarwandakazi tuganire muri uwo mugoroba. Nongere mbibutse ko umuntu witwa Gerard uraye neza, uriya washinze ibigo by'amashuri kugira ngo afashe abantu, sogondere ya Izapa, agashinga universite y'Igitwe, agashinga ibitaro by'Igitwe, atagomba kurengana, abamufunze nibamurekura atahiyo asubiriwe. Ni umusaza wakoreye igihugu, akwiye umudari w'ishimo, ntabwo akwiye gucishwa bugufi no gutotezwa no kwangizwa nk'uko biri gukora. Nkabona no gushimira Ingabire Immaculée wamuvuganiye, akomeza muvuganire bari murekure. Nayo byerekeye Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuba yaritabye Imana, nta gitangaza kirimo, babitangaze, bamushyingure kandi asimburwe mu buryo bunyuze mu mucyo. Ikindi abavuga ko naba narafashwe ngo naragejejwe i Kigali, abo ngabo n'inzozi bibereyemo, ntaho nagiye, ndashaka kujya ariko suko nzagenda, baramfata se ko nta cyaha mfite, ibiganza byanjye birera, ntabwo ngenda umwicanyi nk'abariye. Babiganirira ntihagire uwo bitera ubwoba ngo padiri ngo yafashwe, ngo padiri bamugejeje hariya, ntaho bazanjyana. Kandi ubu twaciye akenge natwe dusigaye ducanye ku maso tuzi kwicungira umutekano. Izo ntoragura amayugi ziza kwiba abantu zishakira ahandi, ntaho zizadukura. Tuzakomeza dukorera u Rwanda, ntabwo bazadushobora. Uwo ni Kizito Mihigo. Mbasabiye umugisha mwese, murara haryana, mukomeze mushyigikire muba membre kuri chaîne channel Isi Nijuru TV, ukande kuri rejoindre, barakubwira icyo ukora, uhitemo urwego ushaka kujyamo. Murakoze cyane, Imana mwese bampera umugisha. Naho kuwa 4 tukongera tukagira ikiganiro, no kuwa 5 tukagira ibindi biganiro byo kureba uko iyi revolution nziza yatugeraho bidatinze, abaturage bakaruhuka, umunsi umwe bakaruhuka, abanyarwanda bakaryama bagasinzira, umutima utari mu mutwe, bakagira ubutegetsi, bavuga bati umutegetsi wacu turamwishimiye, perezida wacu aravuga tukumva turanezerewe, ministre aravuga tukumva avuga ibidufitiye akamaro, prefet wacu cyangwa guverineri aravuga tukumva na amajyambere avuga, komanda aravuga twumva n'umutekano ari kuvuga, ntatari kutugambanira uko baza kutwica nijoro, uko baza kuturasa ku manywa y'ihangu. Abanyarwanda turananiwe, turifuza ibihe byiza nk'ibyo, kandi turi mu masengesho y'iminsi 30, tugeze ku munsi wa 23. Nashira mukabona nta gitangaza kibaye muzanganye, igitangaza kirahari. Ubu iminsi 9 ya nyuma twinjiye muri noveni yo kwisunga na Kizito Mutagatifu, niturangiza mukabona nta gitangaza kibaye muzanganye. Ngewe nizera Imana cyane bikomeye, ariko nkizera n'abanyarwanda twifitemo zirangufu z'umutima zizahindura ibintu ngibi byaje. Imana mwese bamperera umugisha, murara haryana, ndabakunda cyane, murakoze.